Ijuru rito rihera mu rugo. Iryo juru rito risura irinini. Kuko ijuru rito rihera mu rugo. Niyo mpamvu Satani ngo yazibasiye. Ijuru rito rihera mu rugo. Iryo juru rito risura irinini. Kuko ijuru rito rihera mu rugo. Niyo mpamvu Satani ngo yazibasiye. Reka zibasire kuko ijuru yaribayemo. Ibyiza by'ijuru niwe wabyivujije. Reka tugirire ishyari kuko ari umugome. Niyo mpamvu adashaka ko tuzabona ijuru. Muze tubake kuri Yesu tuzaribone. Abagore bategeka abagabo. Bababihaye ubutware batagenewe. Bikize umutwaro ubaremereye. Niyo mpamvu bazahora bumva bavunika. Ubutware Imana yabuhaye umugabo. Niyo mpamvu Satani arimo kubicurika. Umugabo ategetse umugabo nta kibazo. Ariko ubutware Imana yabuhaye Adamu. Abagore bategeka abagabo. Bababihaye ubutware batagenewe. Bikize umutwaro ubaremereye. Niyo mpamvu bazahora bumva bavunika. Ubutware Imana yabuhaye umugabo. Niyo mpamvu Satani arimo kubicurika. Umugore ategetse umugabo nta kibazo. Ariko ubutware Imana yabuhaye Adamu. Reka zibasire kuko ijuru yaribayemo. Ibyiza by'ijuru niwe wabyivujije. Reka tugirire ishyari kuko ari umugome. Niyo mpamvu adashaka ko tuzabona ijuru. Muze tubake kuri Yesu tuzaribone. Abagabo batontoma nk'intare mu rugo. Bababihesheje agaciro gake mu rugo. Umugabo w'isunga Yesu akamuyobora. Niwe uyobora neza ab'Imana yamushize. Imana ishaka ko abana bumvira ababyeyi. Ababyeyi nabo ntibasharirira abana. Abagabo batontoma nk'intare mu rugo. Babihesheje agaciro gake mu rugo. Umugabo w'isunga Yesu akamuyobora. Niwe uyobora neza ab'Imana yamushize. Imana ishaka ko abana bumvira ababyeyi. Ababyeyi nabo ntibasharirira abana. Reka zibasire kuko ijuru yaribayemo. Ibyiza by'ijuru niwe wabyivujije. Reka tugirire ishyari kuko ari umugome. Niyo mpamvu adashaka ko tuzabona ijuru. Muze twubake kuri Yesu tuzaribone. Abeza mu materaniro nk'umugwari ikidobya. Niyoberanya nk'abafarisayo ba kera. Ubukristo buzima buhera mu rugo. Ubwo kw'isabato gusa nabwo buhagije. Kuko Imana yakidategekesha ubukana. Ubwitegekesha ubugwaneza n'imbabazi. Abeza mu materaniro mu ngwari ikidobya. Biyoberanya nk'abafarisayo ba kera. Ubukristo buzima buhera mu rugo. Ubwo kw'isabato gusa nabwo buhagije. Kuko Imana yakidategekesha ubukana. Ubwitegekesha ubugwaneza n'imbabazi. Reka zibasire kuko ijuru yaribayemo. Ibyiza by'ijuru niwe wabyibujije. Reka tugirire ishyari kuko ari umugome. Niyo mpamvu adashaka ko tuzabona ijuru. Muze tubake kuri Yesu tuzaribone. Reka zibasire kuko ijuru yaribayemo. Ibyiza by'ijuru niwe wabyibujije. Reka tugirire ishyari kuko ari umugome. Niyo mpamvu adashaka ko tuzabona ijuru. Muze twubake kuri Yesu tuzaribone.